Madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame asanga ababyeyi b'intwaza baragaragaje kuba indashyikirwa mu budaheranwa kuko bakomeje guhangana n'ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi, Madamu Jeannette Kagame yasabye ko abakiri bato bakwigira kuri ubwo budaheranwa ndetse bagakoresha neza amahirwe igihugu gitanga. Inkuru irambuye na Ntete Olive. Madame Jeannette Kagame yifatanyije n'ababyeyi b'intwaza mu gikorwa cyo kwibuka bari bagize imiryango yabo bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ni igikorwa cyabereye mu rugo rw'impinganzima rwa Huye, cyitabirwa n'intwaza zo mu rugo rw'impinganzima rw'i Nyanza. Kwibuka byabimburiwe no gucana urumuri rw'icyizere nk'ikimenyetso cy'uko Jenoside itazongera kubaho ukundi. Mukabuhigiro Scholastic warokokeye mu karere ka Ruhango akaba atuye mu rugo rw'impinganzima rwa Huye, yagarutse ku buryo umugabo n'umwana we bishwe mu gihe cya Jenoside ndetse anagaragaza itotezwa bakorerwaga kuva na mbere. Ariko kubera ubuyobozi bubi, umwana yari wa mwana uzi ubwenge w'umuhanga, igihe cy'ibizami kigeze barakora n'abandi bana, ariko noneho amanota asohotse ntabwo yabonetsemo. Ubwo tata we yagiye kumushakira ishuri Kigali rya prive kuko ariho yakoreraga. Jenoside itangiye rero ihanurwa ry'indege ya Habyarimana, bukeye bwaho habaye inama ivuga yuko umututsi uwo ari we wese agomba gupfa nta kindi. Iryo joro ntabwo twaraye mu nzu, twaraye ku gasozi. Kuri ubu nubwo uyu mubyeyi ndetse n'abagenzi be babana mu rugo rw'impinganzima ya Huye babuze ababo, ashimangira ko kuba aha hantu byabakuye mu bwigunge kuko bitabwaho mu buryo bukwiriye. Ariko kubera umubyeyi wacu nyakubahwa Madamu Jeannette Kagame wadushakiye uru rugo akahatwicaza tugatekana, Imana imuhe umugisha n'umuryango we na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Waduhaye umutekano, tudafite umutekano nta n'icyo twageraho. Ubwo twakomeje kubaho gutyo tugasurwa, bakaba tuzaniye amapantaro tukajya twambara amapantaro, tugakora amasiporo, tukidagadura. Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr. Bizimana Jean Damascene yagaragaje ko kugeza ubu nubwo hari intwaza zatujwe hagaragaye abandi 148 bakeneye gutuzwa, nyamara kugeza ubu mu ngo z'impinganzima zose harimo imyanya 45 gusa. Iyi minisiteri ikaba irimo gushakisha uko abasaguka batuzwa neza. Minisitiri Bizimana kandi yashimye ubutwari bw'aba babyeyi, avuga ko gukomeza kubaho kwabo ari ikimenyetso cy'uko ubuzima bwatsinze urupfu. Muri Intara y'Amajyepfo Jenoside yahasize ingaruka nyinshi kubera impamvu zitandukanye, zirimo kuba ariyo ntara yari ifite umubare munini w'Abatutsi bayituye. Na Leta Habyarimana yarabyemeraga, ndetse mu ibarura yakoze muri 83 yagaragaje ko Komine Runyinya iri hirya hano muri aka karere ka Huye yari ifite umubare w'Abatutsi bagera kuri 25%, ari nayo mpamvu urwibutso rwa Karama hano hafi muri aka karere ka Huye rushyinguyemo imibiri y'Abatutsi irenga 75,000. Bikabere kubukana Jenoside yakoranywe muri aka karere turimo ka Huye, Gisagara na Nyaruguru n'ahandi hafi. Intwaza rero musigaye mwenyine muri ikimenyetso cy'ubwo bugome bwa gahunda ya Leta mbi bwo gutsemba Abatutsi. Ariko nimukomere babyeyi bacu, ubuzima bwatsinze urupfu, ni nacyo twaje kwibuka no kuzirikana. Twaje kongera guha agaciro ibyakorwaga mu muco nyarwanda. Mu muco nyarwanda ubuzima burubahwa, niyo mpamvu ikituranga mu ndamutso yacu ari muraho. Mwaramutse, mwiriwe, mwirirweho, muramukeho, mugereye amahoro n'ibindi byifuzo nk'ibyo byiza. Iki gikorwa cyo kwibuka imiryango y'ababyeyi b'intwaza yishwe mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 cyateguwe n'umuryango Unity Club Intwara Rumuri, ugizwe n'abari muri guverinoma, abayihozemo ndetse n'abafasha babo. Madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame akaba n'umuyobozi mukuru w'uyu muryango yasuye ndetse anaganira n'aba babyeyi b'intwaza, yabashimiye ubutwari n'ubudaheranwa bakomeje kugaragaza nyuma y'ingaruka batejwe na Jenoside, ndetse anizeza ko abataratuzwa bizakorwa vuba nabo bakitabwaho.
aho Rwanda rugeze nyuma y'imyaka 30 ni ikimenyetso cy'uko nta heza igihugu cyacu kitagera igihe dushyize hamwe nk'abanyarwanda bafite umutima wo gukunda igihugu no kugikorera ibyiza. Ndabifuriza kugumana uwo mutima wo gukomeza kuba ku Rwanda twifuza. Hanyuma nk'umuryango Unity Club Intwara Rumuri tuzakomeza kubaba hafi. Ntituzahwema gukora ubuvugizi kugira ngo ababyeyi bacu bakomeze babone ibibafasha byangombwa mu buzima bwabo bwa buri munsi. Nunge mu byo Damascene genzi wacu yababwiye n'abatarabona aho bari ntabwo bizatinda ngo igisubizo kiboneke. Madame Jeannette Kagame akomeza ashishikariza abato kwigira kuri ubu budaheranwa ndetse bagakoresha amahirwe igihugu gitanga biyubaka bakubaka n'igihugu cyabo. Ku bato bacu bari hirya no hino bazumva ubwo butumwa, ubu butumwa iyo tugeze mu rugo nk'uru turimo ahari ibimenyetso bifatika by'amateka yacu twongera gusubiza amaso inyuma tukazirikana uburemere n'inshingano dufite zo gukomeza gushaka ibisubizo birambye y'ingaruka twatewe na Jenoside yakorewe Abatutsi. Mukiri bato uru Rwanda mureba benshi mwakuriyemo ntabwo ariko rwahoze. Aya mahirwe dufite yo kugira igihugu, kwiga, gukora akazi kose twifuza, nta ubazwa ubwoko abakuru bababanjirije ntabwo bayabonye. Twese tuyakoreshe neza. Aho u Rwanda rugeze nyuma y'imyaka 30 ni ikimenyetso cy'uko nta heza igihugu cyacu kitagera igihe dushyize hamwe nk'abanyarwanda bafite umutima wo gukunda igihugu no kugikorera ibyiza. Ababyeyi 98 ni bo batuye mu rugo rw'impinga zima rwo mu karere ka Huye, naho mu karere ka Nyanza hatuye ababyeyi 27. Kugeza ubu hari ingo z'impinga nzima 4 zibarizwamo ababyeyi 122, abagore 195 n'abagabo 27. Tete Olive mu karere ka Huye.